Ese iyi filme muri gukina no buhe bwoko ni iyihe filme igamije iki? Filme igamije kwigisha abantu ko bafata abandi. Ni filme igaragaza umubabaro uba muri sosiyete tewe no kubura ababyeyi hakiri kare, kugira inshuti n'imiryango bitakwitayeho, mbese ikubiyemo byinshi. Na ututunwa twiwe mugaba atugutambitse nko kutunwa gahoza n'utwe bakimvute mbaza kuko nanye nzande muri byo bene ne enjoy nyine nyine na gatega ka muntu ni ku muntu kuhiti kiwe ariko nyine abanyarwanda benshi bazwo ibisusu eh ikibuno ahubwo ikibuno aka gakubwa nako gafite ikibuno. F1 rwa TV nkuko dusanzwe tubategurira ibiganiro binyuranye tubazanira abastari batandukanye. Uyu munsi twari twagiye kuri set tuhasanze umukinnyi wa filme. Uratangira wibwira wakurikiye F1 rwa TV. Murakoze, nitwa Jackie Sabato. Jackie Sabato, tugusanze kuri set uri kumwe n'abandi bakinnyi. Uratwibwira byimazeyo, utubwire uburyo watangiye gukina filme n'igihe wabitangiriye. Ubundi nabonye itangazo kuri Facebook rivuga ibya casting, nyuma yaho nza gufata nimero nasanzeho, ndangije ndazihamagara bambwira igihe casting zabera, nibwo nitabiriye casting nanjye mpitamo mazakina ino film. Uti nibwo nitabiriye casting. Ese casting wabonye yoroshye, wabibonye gute? Bisaba umuntu w'umuhanga, ntabwo yoroshye cyane gusa ntagikomeye. Mu buzima bwawe ukiri mutoya cyangwa n'uburacyari mutariko ukiri umwana, filime wajyaga uyireba cyane? Wajyaga wumva indoto zawe ari zo kuzakina filime? Nabyiyumvagamo gusa nkabura ukuntu nzamura impano yanjye. None akenshi buriya hari igihe umuntu akora ikintu bitewe na n'umuntu yiyegisiye nyine afatiraho icyitegererezo, sibyo? Niko nabivuga mu Kinyarwanda. Wowe ninde muntu ukina filime wafatiraho icyitegererezo nko muri kino gihugu cyacu cyangwa hanze? Bahavu Jeanette. Ni iki kintu umwigiraho cyangwa ubona ari mukinyi ubikora gute, ubikora neza gute? Mbona ari umukinnyi ukina filime ayishaka, imurimo, afite emosiyo, afite ukuntu akina, mbese fata nka role model wanjye. Ese iyi filime muri gukina ni ubuhe bwoko? Ni iyihe filime igamije iki? Filime igamije kwigisha abantu ko bafata abandi. Ni filime igaragaza umubabaro uba muri sosiyete tewe no kubura ababyeyi hakiri kare, kugira inshuti n'imiryango bitakwitayeho, mbese ikubiyemo byinshi bitandukanye. Yego, uti ni filime irimo umubabaro. None se ubu baragukastinze babona ushobora kuba nawe wabasha kugaragaza umubabaro? Yego. Okay. Ariko cyane ntagiye kure kuvuga no gutaruka. Aka kantu nagake. Kuki ukunda tuno? Nkunda abana cyane. Birantangaje cyane kuba wakazanye kuri seti. Birantangaje cyane. Ukunda abana? Yego. Uratubwira ese ibi bintu byo gukina filme uba wumva uzabikomeza nko mu mashuri ukaba ari nabyo wiga ko mbona ubikunda? Yego, nibyo nahisemo. Ngira Imana bakabimanza. Turi kuri seti, turi kwitunganya nyine abantu bama badukurikiye baringa mu Bujumbura, Kigali na za Gisangani. Turi ko turatangira abakobwa baringa kubita ama makeup seri izakomeza gushika ku mwaka, ariko tuzaba abantu bakunda ibintu by'imiteretano, harimo abigeme bagiye batandukanye, harimo kigeme nyarabirato n'ibernyabirato, harimo iki kigeme gifite agateka ka française. Ego ko minwa bagenzi mbe midomo. No si makeup ahabwo no umva utwo tudomo bazi dukoze ngana nyine numvuga buryo nyine ndaguha amahera 3 hano niyo nsigaranyemo, wenda nahe nibirenge wenda kubikira atariko nange utunkozeho.
Uyu baby azagaragara nyine muri iyo filimi. Abantu bakunda ibintu by'imisomano n'ikinyango muri kumara abona ututunwa twiwe mugaba atugutambitse nko kutunwa gahoza n'utwe bakiyumvute. Mbaza kuko nanye nzande muri byo bene n'enjoy nyine. Harimo nabandi batama basa nk'abakuze gatoya, harimo umutamana yo mbona wakubise za flow. Kurusha nyine bya bibora ngo by'ubwanwa n'iki, ariko nyine ibintu bizabimeze neza, ariko hano hari umwige mutatu ubwiye. Ni nyina bitanga ninde mwanye butayi muri seri azaba ariko aritwa nde muri yo seri uyu mwigeme okay kiberi nka nawe arafite taye nyine française ariko ase nkuhagurutse gatoya deja uri kumanikirido ariko aramanikirido bisusubika mabi zamuka bimanuka nyine izo ni nabyita nyine na gatega ka muntu ni ku muntu kwita ikiwe ariko nyine abanyarwanda benshi bazwo ibisusu bazwo ibisusu mwengo mwamamo mbita ngo na mabuno mabuno na ingurube ikibuno ahubwo ikibuno aka gakubwa nako gafite ikibuno ukanyine ngo nyine gatukita nyine ikibuno ariko nyine nashishikaza okay deja ikintu cyambere ikintu cyambere anga hawe nda cameraman agegeza yegereze kamera hano ikintu cyambere kizaba kiri muri yo season mugabo ni mukabone nyine episode isoka itwika muni bizura n'undi ngo irarira ibice cyangwa se ingisha ibice iyi ni filime nyine deje riko kwigisha uko wakitwara ego niba umuntu agize wikumva ko umuntu asa n'icyo kintu yactings deja na amazina abiri atandukanye hari umuntu ndani hari n'umuntu ugaragara kuri icyo kintu wikumva yukorera ibintu byose byabaye ngo zagarangwe ngo baby nikarashika iki karashika ngo niganikira nikirara gute ariko arakora ibintu wowe yagukoze ku mutima niba deja ndi kwactinga ndi kirara nyine wo kumva ndagukomye deja nuko wamaje kumva yuko uri mu bintu bitari byiza ahubwo yageza uhinduke wibona mu baby acting ari slay umve ngo ni slay nacting hari umuntu uri ndani muri we nawe ufite uko wabibonye icyo dushaka commentary nyinshi aba sharinga mu sharinga kuyango nyine magayo gumye bizamuke ariko nyuma y'ibyo yaramvuye ku kurya gaceri kuba nadegaje gutya nico kibazo nyine cyabayeho ariko nagakena ubujya wikomanganga yikomanzanga hano hasi no ibintu bisa nk'ibizagayuka ugasanga uneje ibibazo bimwe twavugaga ubwo nabwaga ati sorry boss urakoze gusaba imbabazi nyine tu okay abantu rero twatangira cimira abafatanya bikogwa dufite abaterankunga benshi ako ariko bose ikintu cyuko turabasaba nyine kutuba hafi shoramo mani ikintu cyo cyambere nabandi bashaka kutujoininga karibu indane muri twebwe tubahaye karibu Roy bayavuye. Umubaze kuri filo. Umva, babarire wire kuri. Tugiye kumubaza kuri filo. Ute kuri televiziyo. Iyo mama yawe agenda yizeye ko umubaze kuri. Yangari so? Banzu kiye otro cyero ndarabero. Cyero gutuko se cyane bya. Muri wa batakumine cyera tabibabwiye. Aba bakobwa bacu bakaba bari muri makeup bari mu gukorerwa n'abandi bakobwa. Tuzabonamo umukobwa bita Keza. Keza ni umukobwa w'umwibona ariko akaba taragiraga umutima mubi. Nubwo yari afite nyina ufite umutima mubi ariko nawe ntago yagiraga umutima mubi haya tukaba turakomeje bafashe undi mwana n'abashyitsi benshi haya barakwereka
hari hari abantu benshi ndetse abana bakaba banariye imineke uwo niwe bita icyamamare bakita nde bakita Keza akaba yari ugiye gukina yitwa Keza n'umuramubona barakwereka bari imineke abana bariye mbere kandi tugiye kurya iyi ni behind the scene gukurikira TV F1 TV zose mukajya muzikurikirana buri munsi.